reka nze mvugisha uyu muntu ndashye. Ni ibiki? Kibintu byawe nabivuyemo uranshakaye iki? Kwa neta. Ako ariko ubundi tuvugishije ukuri. Ubona ibintu byawe ari byo by'ingenzi kurenza ubuzima bwanjye. Nimba nkubwenge ibintu mbivuyemo nabivuyemo. Hoya nta gitero ubundi gitero cya mbere. Ikibi nuko nari guhomba umuryango wanjye gusa. Ubu ntacyo guhomba mfite. He? Hoya sha ntabwo bukintera. Mama wamenya ahari. Ngo washaka ko njya kubwira niti iki se? Yanze kugufata. Ko nzi ko iyo mico atakundaga kuyigira. Burya ukuntu ndi kugenda mbivamo binezeza niko n'abandi bari kubisosokamo. Ako si ubona bigukwiye kweri kweri. Yo kwifata ugahigira wafasha wahize amafaranga ubona uriya mugabo ariwe mbega ariwe ugomba kukugeza ku rwego rwego. Ntabwo wabona abandi ukunda se? Oya ariko si na ngombwa kukugira iyo nama. Ni ukumubwira afate telefone gusa. Ariko twumvikana niyo misiyo yanyu akanyuma niko kwisha umuntu reka ngende. Cyakoze Tracy, sinzi ngo nagushimira gute kuko urantabaye Imana we. Ako nari kubwiye ngo bemeza umva mama Jolie naramupfukamiye aranga. Mama Jolie none ngiye nagiye iwe iwe mu rugo ahantu nyine hari ahantu yacumbitse yacumbitse tu nje najye ngiye kumusembabaza ibaze ko byageze aho ndamubwiye ati mama Jolie waretse nkaguha rumva nkaguha miliyoni arabyanga uzi ko wakoraga ibintu by'ikifoko ntazi Imana nyagasani we nubwo wagiyeyo gute Jolie nago muravugana mu mutuke nta nyine kuvugana nawe nta nibyo nshaka rwose Darcy kamaze gukura Darcy nivuga kuri icyo kintu yego turi kwishima ariko turasimbabarira ntabwo nshaka twongera kuzana amakimbirane yanjye nawe hano mu rugo rwo uriya mwana ntabwo mushaka mu cyacyumba kubera ko utamushaka ariko no please aho nuko nkubaze mbese nyine ese kuri kuvuga udashaka kuvuga just nta kintu cyo kuvuga njye kuri ibyo musabye oya pe oya mbese nyine nkubaze kudashaka nkubaza mbaza numva urugo nubwacu twembe sibyo uretse urugo narurwaniriye kurenza uko warwaniriye ive nawe nakurwanya kugeza ku munota wa nyuma aho bihurira ngaho niba nanjye hagiye ari igikorwa ngiye gukora naga ari ngombwa kukimbuza ahubwo gakwiye kukishyigikira umva rero ese kakubaze wowe ko ntagutereranye se hanyuma se ibi bintu bihurira no kuba twashyigikira inkozi ni gute twashyigikira inkozi y'ibibi wowe ubwo abantu bagufata inkozi y'ibibi jyewe wari barandutse kandi ibyo ngibyo rero ikintu mfa nawe ni baretse wibutse ikintu kimwe reba hano wibutse ikintu kimwe bajya kukuroga niwe wabyiteye amakosa ni ayanjye n'ayawe iyo utaza gucudikana na Jojo ntabwo uba byagenze kuri iyo byose bifite aho bihuriye nawe reka mubwire reka tubikemure sibyo ejo umwana uramujyana cyangwa ntabwo umujyana ntabwo umujyana Tracy ejo umwana uramujyana cyangwa ntabwo nzamujyana ntabwo bikubwira inshuro zingana ntabwo uzajya ukora ibintu bishaje urabizi neza Anita nagiye naragiye ndamubwira ati Anita wampuje na mama Darcy umwana wabyaye Darcy biba ngombwa ko bambeshya ngo mama ngarindira njyayo Anita turamuhamagara njye n'umuganga w'ishuti yanjye ugorariya Anita akanga gufata telefone ya irimwegeze gufata telefone z'ibintu yadukoreye akajya ahuhamo ngo hanyuma Tracy Robert njye ndabizi Robert yaje arahari ndabizi neza hanyuma kubera icyo udashaka gufata umwana ngo umusubize yo ugende Robert akemure ngiye ibibi Anita yagukoreye kambwira icyo uzankorera oya pana wowe Anita yancumbikiye wari waransohoye muri inzu ndara hanze ajya ndariwe sibyo
angaburira maburi kimwe hajyana nena gusohe urikumva umuntu wafashije ibyo wari ubuzima kuri muzima kandi ubizi neza ko urabibuka se unerinda umfata ku ngufu ukagize ukanyusohora cyose ibintu nanzi ko wabyibagiye Anita yaramfashije kuko utibagirwa koko Anita yaramfashije mbiwe angaburira ankora buri kimwe hanyuma na uri kumwitura koko kumufasha rero ngenda shaka kumwire ikintu kigutuma none se nta kindi kinagoye mukeho uko ibyo yawe mukeho byose cyankore n'icyo cyari kingenze namubonye mu bihe byari bikomeye yambaye hafi Tracy none reka mfate umwanzuro w'umugabo ejo umwana utamusubiza ngenza amusubiza point Mbwira iki se kandi we uragira ngo nzari imbonda nkwice zari imbonda nkwice nise nkubwire iki reka kano gatoki ngahindukize gakore hano hasi nibwo uri bumbwire mbwiza ukuri umwana ari hehe uhuye mwana si uhuye mwana hanyuma se ugiye mbwira abantu ngo turazaragiye ugiye tunyabwe tuziranye wowe Robert tuziranye ni wowe Robert wabwiye ariko nitwa itonde banza umbwiza ukuri nyine ntakubabaza se habaye iki aka gatoki ndagahindura nakano ngahindure maze umbwiza ukuri sasa sobanura hagara neza ntakereka ngufate gutya ndumva aribyo biri bukorohere mbwira neza ninde wakuntumyeho nge nawe tuziranye nge nawe Noe Robati. Kugenda ubwira abantu ngo turaziranye se ntabwo nzi. Okay cyo cyakunaniye. Mbwira icy'umwana. Umwana ari he? Itonda ariko uraza gupfa neza mbwira. Cyangwa nzana imbonda niyo nziza. Nyizane. Ako se Robati, uri kumbaza umwana, hari umwana nkana nazenye hano. Nta mwana nazenye hano. Kuri kumbaza umwana se. Hanyuma waruje hano gukora iki? Nge rero kankubwiza ukuri. Ndi kushaka nanjye. Nari nje hano nzanye ubutumwa. Uri hano muri telefoni? Uri hano muri telefoni? Oya. Waruzanye ubutumwa bwande? Nari nzanye ubutumwa, nari nzanye kuwuha Anita. Rero. Bimbwire ntacyo Anita n'umugore wanjye. Nyine nabyumvaga. Ariko. Ese kuri guke baguza nk'umuntu urushaka umbeshya. Iyo umbeshya ndagumba nkureba. Nkureba ko maso nkamenya ko umbeshya cyangwa ubwiza ukuri. Ngo utumwa ruzanye n'ubuwe. Ni kukubwiza ukuri. Eh. Hari umukobwa witwa Jojo. Jojo. Yego. Jojo nuwahe ko n'ubyo zina rubwa mbere n'ubyumvise nuwahe. Sinzi wenda ni we wambwiye ibi ni we wambwiye ko witwa Robert. Aziranye na Anita. Ariko ngiyewe narinje kumuhereza ubutumwa aziranye na Anita hari icyo zibaziranyeho hari amabanga yabuze aya ni amabanga yabo nsi gusa cyambeshye mbwira ariko ntarazivuna mbwira kandi ngo nagufata ahantu ugatuhagaze ndi kukubwira ngo uwo mukobwa Jojo ubutumwa narimuzaniye nibwo nshaka kumbwira nyine kandi waza gutuma ndakara nakubaje neza ni ndakara ndajya nkubaza ngukuraho uruhu mbwira nyine mbwira wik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 w
mando ndibana uyu muhirimire nwahe ni filimi ivuga ku miryango ibiri yahanye igihango cy'urukundo ibikorera ku bana babo Patrick ndetse na Ornella urumva Ornella mandwa akira na Ornella. Ese ku rukundo rwa Patrick na Ornella hivanze mu ndi muntu biragenda bite Ornella mon amour chéri birangirire kuri aba ngaba nitugira imana tukabona barashyingiranywe birangirira igihango gihagarare uyu mukamuso ndagusabye kuko uko ushoboye aba bana bazabana naho ubundi nibaramuka batabanye ese Patrick na Ornella batabana byo biragenda bite kurikirana filime iri guca kuri YouTube channel yitwa GCM Films buwa mbere mu kuyireba kuko aka Kenya tuvugana yahageze kuri Patrick tutarinze guca hirya ndakwanga n'umutima wanjye wose ndakwanga nta nubwo nzigera nkunda are you serious man cyane serious tsakurize Oh, you are out of your mind.